Mwaramutse bera b'Imana mwese, ndabasuhuje aho muherereye hose. Mbese muraho, nizeye ko mwe n'imiryango yanyu muri amahoro. Uwiteka ahimbazwe. Bahaye ikaze no kuri uyu munsi wo ku cyumweru, nanone ni umunsi wundi Uwiteka yaturemeye kugira ngo tunezererwemo, ariko si icyo gusa, no kugira ngo turusheho kumva ibyo atwifuzaho. Uyu munsi ku cyumweru mbahaye ikaze kugira ngo dusangire ijambo Uwiteka Imana yashize ku mutima kandi ritureba twese. Ni ijambo imyito yayo nise ngo ibihe byo guhemburwa, cyangwa se umuntu yavuga ngo ibihe byo kongererwa imbaraga. Reka dusenge. Data mwiza, tugushimiye igitondo uduhaye kugira ngo twumve ijambo ryawe. Turagusaba kugira ngo umwuka wera aze atwigishe, aduhishurire amagambo yawe, kuko guhishurirwa amagambo yawe bizana umucyo mu buzima bwacu. Ntabwo mwami twifuza gutahana inyuguti ziri muri Bibiliya, ahubwo turifuza gutahana umwuka w'ijambo ryawe uzana ubuzima. Reka rero twigishwe n'umwuka wera mu izina rya Kristo umwami wacu. Amen. Mu gihe twiga kuri iri jambo ryitwa ngo ibihe byo guhemburwa cyangwa ibihe byo gusubizwamo imbaraga, kongererwa imbaraga, turaba dushingiye cyane kuri Yesaya ibice 40, umurongo waho wa 30 kugeza ku wa 31. 30 haravuga ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya. Bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Haleluya. Iyo tuje kandi muri Zaburi 103, murongo waho wa 5, ni Zaburi ya Dawidi, kamere ku murongo wa 4. Agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba. Murongo wa 5. Agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizu. Muri ibi byanditswe byombi hari ikintu ubona bihuriyeho. Ahambere bavuga muri Yesaya, bavuze ngo abategereza Uwiteka ngo bazasubizwamo intege nshya, ngo bazatumbagira mu kirere bagurukisha baba nk'igisiga, ariko muri Bibiliya z'Icyongereza bavuga nk'ikizu. Icyo gisiga bavugaga ni ikizu, mucyo bita mu Cyongereza icyo bita ego, ikizu, ngo bazagurukisha amababa nk'ikizu. Hanyuma aha ngaha muri Zaburi 103 barakubwira ngo agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizu. Aya magambo agiye agaruka. Ni kubera iki hagereranywa ikizu? Ikizu ni igisiga kinini cyane, ni igisiga kigira imbaraga nyinshi cyane, ariko kizwi ibintu byinshi. Ikiri nuko ari igisiga kigurukira kure hejuru, kibeyo ngeyo hejuru mu misozi. Ntabwo niyo mpamvu tudapfa kubibona abatuye hano hafi. Kiba kibereye hejuru, kigurukira hejuru cyane, ntabwo kigurukira hano hasi. Ntiwashyigiranya n'inkoko n'ubundi busiga buri aha ngaha tuzi bwose busanzwe. Ikindi kizu kizwiho nuko kibaho imyaka, nagiye ngira gukora ubushakashatsi nasanga bavuga ko kibaho imyaka igera kuri 70, ariko ngo iyo kigeje imyaka nka 40 hagati y'imyaka yacyo kiba kishaje ku myaka 40. Iyo kigeje imyaka 40 kiba nk'igishaje, cyagira muri iyo myaka ngo ibi inzara zacyo zikigonda, zikagondama, umunwa wacyo nawo ukagondama, ukaba utakibasha kurya, ndetse n'intoki zacyo zikaba zitakibasha gufata inyama kigomba kurya, kuko zaragondamye, inzara zaragondamye, ziragondama zikasa nk'izigaruka ku buryo kitabasha gufata, n'umunwa wacyo ukagondama ku buryo kitabasha gushonda. Iyo kigeze muri ibyo bihe, muri iyo myaka 40, kirazamuka kikajya hejuru mu misozi iyo, mu bitare, kikamarayo imi isi, kigahonda wa munwa wacyo ku rutare, bya bintu byari byarashaje, ya paritsi yari yaragondamye ikavaho, ndetse n'ibyara kikagira kibikubita ku rutare nabyo byari byaragondanye bikavaho, kikongera kigakira, hakongera hakwaza inzarashya, hakagira umunwa nanone ufite imbaraga. Ariko nanone ikindi kibaho nuko hari amababa aba yari yarashaje, kigenda kikagiya kikuraho, kifite uburyo kibigenza, ashaje akagenda avaho. Noneho muri iyo minsi kimara ku musozi, zanzara zacyo zikongera zikabasha, umunwa wacu ukaba mushya, n'amababa yanda kongera kaza mashya, kikongera kikagira ubushobozi bwo kongera kuguruka, kongera kurwana, kongera gushaka ibyo kurya, kongera gufatisha ibyo gishaka gufata. Muri iyo minsi kimara ku musozi, iba ari iminsi
isa nkaho ari umwiherero cyagize ibari iminsi kitakibasha kurya gisa nkaho kirimo kwiyiriza ibari iminsi kiheje mu bindi byose ibari iminsi isa nko kubabazwa kwa kundi gihonda umunwa wacyo kurutare ariko nyuma y'ibyo bihe kihava gifite amababa mashya gifite imbaraga nshya niho rero dinobanga rituruka ribyanditse rivuga ngo agusubiza ubusore bwawe bukaba busha nk'ubw'ikizu kubera iki nyuma y'iyo myaka 40 cyongera kugira indi myaka nka 30 akenshi muri average gikunze gufa gifite imyaka nka 70 niko ushakashatsi narebaga kuri internet nagiye mbona bavuga nukuvuga ngo rero ikizu iyo bavuga uko nguku bivuze ngo iyo kigeze kuri iyo myaka 40 ntikibashe kujya muri ya process kiba gishaje kiba kigiye gupfa imbura gihe kiba gisa nk'ariho kirangirije ariko iyo kibashije kumara iyo minsi ku musozi iyo kimashije kubara iyo minsi yo gusubizwamo busha kijya kuhava gifite imbaraga nshya ariho niho babirivuga ngo abasore migenda bazirukanka bananirwe ngo ariko abategereza uwiteka ngo bazasubizwamo imbaraga nshya ngo nkizi gisiga nkizi kizu iyo bategereje uwiteka bari kuri wa musozi w'amasengesho iyo bategereje uwiteka bari muri rya jambo rye iyo bategereje uwiteka bemerera uwiteka ngo bakoreho akuraho amababa ashaje akuraho ibyo byose bajya kuvayo bafite ubundi bwiza bafite imbaraga nshya ni byiza rero kuva impamvu hagereranywa ikizu no kugeranywa n'ubuzima bw'umukristo cyangwa uwizera Imana ikibazo ushobora kwibaza ngo ni kubera iki umuntu akenerwa gusubizwa busha kubera iki dukenera imbaraga nshya kubera iki dukenera kongererwa imbaraga cyangwa kubera iki dukenera guhemburwa ese biba ngombwa yego kubera iki tubikenera ngiye kubwira ingingo eshanu uri butahane uyu munsi zikumvisha impamvu buri mu Kristo wese akeneye ibihe byo guhemburwa byo kongererwa imbaraga mu buzima bwe ingingo ya mbere nuko ni ibisanzwe ku muntu agera aho akananirwa ndetse akanasaza biri nacho ni ibintu biri bya karemano ni ibintu bisanzwe yuko umuntu iyo abayeho ubuzima arakora akagira hagakananirwa ni nayo mpamvu Imana yaremye manywa ikarema nijoro aho birivuga ngo kumanywa abantu bakore ngo nijoro baryame usibye ko nyine iterambere rigiye ribihindura kandi nabyo bigize ingaruka zabyo aho umuntu ashobora gukora kumanywa na nijoro ariko ubusanzwe Imana yagennye ko hagomba kuba igihe cyo gukora hakabaho n'igihe cyo kuruhuka ingaruka nyinshi dufite mu mibiri yacu ingaruka nyinshi dufite mu isi iyo tegeko twari violatinze umwanya wo kuruhuka mu buzima bw'abantu atakaye ntukibaho kandi ariko Imana yifuza ko udugira ibihe byo gukora tugiye nibihe byitswe ibihe byo kuruhuka na mu buzima rero busanzwe umuntu yakoze agira hakananirwa kasi byo gusa umuntu ku imyaka igenda ageraho akanasaza niyo mpamvu bivuga ngo umusore w'imigenda zirukanga nanirwe ngo ariko abategereza uwiteka ngo ntibazacogora ariko ngo umusore w'igenda ngo azirukanga azananirwa iyo yirukanse agenda atakaza imbaraga ageraho akananirwa natwe rero igihe uko gitambuka kidusiga tutameze uko twari tumeze imibiri yacu irananirwa imibiri ici yacu igenda icogora cyakabiri nuko ibintu bitanduka biduhinyuza biturusha bigenda bitunaniza amakuba ibyago bigenda binaniza imitima ariko bitadusize no mu mibiri tukimeze uko twaye tumeze hari imitwaro itandukanye tugira mu buzima iyo ikaturemerera nayo iratunaniza ibi byose bidusiga twananiwe ndagira ngo mbabwire ngo ni ibisanzwe kumuna nanirwa ikibazo nuko kwibaza ngo iyo umuntu ananiwe bigenda bite igisubizo kiba hehe haba ari mu buzima bw'umwuka haba ari mu buzima bw'umubiri haba ari mu maranga mutima kunanirwa bibaho bijya bishikira abantu yewe nibihangange byo mu mwuka atakwirarira yarakubwira ngo habaye ibihe binaniza habaye ibihe byo kunanirwa habaye ibihe byo gusuhuza umutima habayeho nibihe byo gucika intege bijya bibaho niyo tugiye muri bibiliya usomye nko mu bami ba mbere ibice 19 reka ntagire kwa kabiri wumve kuno havuga haravuga ngo Yezebeli aherako atuma intumwa kuri Eliya aramubwira ati ubugingo bwawe nintabuhwanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe Imana zizabimpore ndetse bikabije wa gatatu Eliya byumvise atyo arahaguruka arahunga ngo yikize Berisheba y'Ibuyuda aba ariho asiga umugaragu we murongo wa kane ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa ati
Uwiteka ndarambiwe. Icyabimara ni uko ubu wakuraho ubugingo bwanjye, kuko ntaruta ba sokuruza ubwiza. Ndagira ngo wumva aya magambo uyu mugabo witwa Eliya avuze. Eliya hari aho amaze gukora ibitangaza bitangaje abantu benshi. Yari amaze kwegerana abahanuzi ba Bayali, arababwira ngo Imana musenga niba ari Imana Bayali uyu munsi bimenyekane, kandi niba Imana nsenga ariyo Mana nabyo bimenyekane. Ahita akora igicaniro, ashiraho inkwi, arababwira ngo mushireho igitambo, muhamagare, mubwire Imana yanyu imanure umuriro. Bayali niba ari Imana koko, imanure umuriro utwike igitambo. Nitabikora ndamenya ko atari Imana, nanjye ndahamagara Imana yanjye ndebe iki Imana nyamana. Aba Bayali barabikora, bashiraho inkwi, bashiraho igitambo, bahamagara Imana yabo ngo imanure umuriro utwike igitambo. Barayitakambira, barayihamagara, ariko biranga. Bimaze kunanirana, Eliya nawe arafata igicaniro, ashiraho za nkwi, ashiraho igitambo, asukaho n'amazi ahari aho bataza, kugira ngo wenda hari akariro kari katangiye mu gihe cyabo yakomerejeho. Basuka amazi ku gicaniro, bamaze gusukaho amazi, ahamagara Imana yawe, ahamagara Imana Yehova, amahamagara Imana Rurema ngo imanure umuriro. Iyo Mana ihamanura umuriro, umuriro utwika kiriya gitambo yari afite, iragikongora, umuriro iragikongora. Bose bamenya ko Uwiteka ari we Mana. Uwo mwanya afata abahanuzi ba Bayali bari muri magana, umuntu umwe afata abahanuzi magana, bose arabica. Amaze kubica, umugabo we Ahabu arirukanga abwira madamu we Yezebeli ati, ibintu umugabo witwa Eliya dukoreye ntibirabaho, abahanuzi bose yabishe. Ngo Yezebeli abyumve amutumaho, atuma kuri Eliya aramubwira ngo, ndajya nkubwire ngo umunsi w'ejo amasaha nk'aya magingaya, niba ubuzima bwawe nabuhwanyije na bariya wishe, ngo Imana zizabimpore. Urumva ko Yezebeli yagiraga Imana nyinshi. Imana zizabimpore. Ngo Eliya abyumve biyatubwiye ngo arirukanka arahunga, ahungisha ubuzima bwe, ageze i Berisheba ahasiga umugaragu we, ngo arakomeza yirukanka mu ishyamba ari wenyine, arirukanka agera munsi y'igiti cy'umuretemu ngo araryama, ngo abwira Imana ngo Uwiteka ndarambiwe. Umva, Eliya umaze kubona ibitangaza Imana yakoze, Eliya wabonye Imana imanura umuriro, Eliya wabonye Imana imwe imuha imbaraga zica abahanuzi magana ngahe b'ibinyoma, Eliya wabonye Imana imwigaragariza mu gihe gitoya kubera iterabwoba ry'umwamikazi Yezebeli. Yezebeli aramuhahamuye, Yezebeli amutesheje kirible. Uyu mugabo atakaje ibyiringiro, arirukanka. Mu kwirukanka noneho n'urugendo runini yagenze, aracogora, acika intege, agira ahantu yifuza ko Imana imwica. Arahibwira ngo ndarambiwe, icyandutira byose ni uko unyica ukankuraho. Murabyumva ko igihangange mu mwuka cyakoze kuruwasada yemeje abantu bose, cyamaze kumanura umuriro, yagaragaje Imana idasanzwe mu gihe gitoya kandi yacitse intege. Ndagira nkubwire ngo umuntu uwo ari we wese, ibihe by'urucantege yabicamo, ibihe byo kunanirwa yabicamo, ahubwo ikibazo kiri ngo ibanga muri ibyo bihe ryaba ari irihe? Ni irihe banga ryarinda umuntu aciye muri ibyo bihe? Ibyo ngibyo byo tubonye kuri umugabo witwa Eliya, uburyo byamugendekeye. Ni ukuvuga ngo yaje kugira ahantu acika intege, aracogora, agira naho yifuza ko Imana imwica ikamuvanaho. Iyo ukomeje mu bacamanza 15 umurongo wa 18 kugera kuri 19, nawe reka mbagusomere wumve. Mpereye ku murongo wa 15 wumve ukuntu havuga, ni inkuru y'umugabo witwa Samusoni. Umurongo wa 15 uvuga ngo, nuko abona igufwa ry'umusaya w'indogobe, ararisingira, aryikisha abantu 1,000. Nuko Samusoni aravuga ati, erega umusaya w'indogobe, ibirundo n'ibirundo, umusaya w'indogobe nyicishije abantu 1,000. Nuko amaze kuvuga atyo, ajugunya umusaya wari mu ntoki ze, kandi aho hantu hitwa Iramatirehi. Umurongo wa 18, agwa umwuma cyane, atakambira Uwiteka aravuga ati, wadukirishije ukuboko k'umugaragu wawe, none inyota iranyica, ngwe mu maboko y'abatakebwe. Ariko Imana ifukuririba irehi, amazi aradudubiza. Nuko amaze kunywa, umutima usubira mu nda, arahembuka. Haleluya. N'umugabo witwa
Samson yari amaze kubona ukuboko kw'Imana uburyo budasanzwe, yaterwaga n'Abafilisitiya n'abanzi babo n'abandi Imana yagiye bamugabiza kenshi. Aha ngaha yatubwiye ngo yakoresheje urwase rw'indogobe arufata mu ntoki, ngo aragenda rwikisha abantu igihumbi urwase rw'indogobe. Abona ukuboko kw'Imana kuntu imugabije, abo anagenda n'abiririmba bivanamo indirimbo ivuga ngo erega umusaya w'indogobe, ibirundo n'ibirundo, umusaya w'indogobe mwikishije abantu igihumbi. Ariko mu gihe gitoya agira ahantu ngo agira inyota g'umwuma, umwuma mubi cyane abura amazi, aratakambira Imana yumva aguye umwuma, aravuga ati ndapfuye ndakarabaye. Birandangiranye aravuga ngo Mana waduhaye ubutsinzi, waci watucishije ukuboko k'umugaragu wawe, none uranyemereye ngo mubanzi banjye kubera inyota nishwe n'umwuma. Imana yumva gutaka kwe ngo ifukura uruzi, ifukura iriba isoko, imuha amazi muri uwo mwanya ngo arongera arahembuka. Ariko reka wumve, hari ahantu yaraguye umwoma, hari ahantu yaraguye isari, hari aho yaragiye gupfa, kandi mu gihe cyatambutse yabonye ibitangaza by'Imana no gukora kw'Imana. Ariko Imana yacu ni Imana y'irehe, Imana y'irehe. Irehe niho hantu yafukuriye iriba, imuha iriba ry'amazi ngo adudubiza, niko Bibiliya itubwiye, imuha amazi adudubiza. Umurongo wa 18, aga umwuma cyane atakambira Uwiteka aramubwira ati wadukirishije ukuboko k'umugaragu wawe, none n'inyota iranyica ngwe mu maboko y'abatakebwe. Umurongo wa 19, ariko Imana ifukuririba irehi, amazi aradudubiza, nuko amaze kunywa umutima usubira mu nda arahembuka. Ndagira ngo ubyumve yuko Imana yacu ari Imana ijya ifukura ikaduhiriba ikaduha amazi ahembura. Ariko habaho ibihe byo kugumwuma, habaho ibihe byo gucogora, habaho ibihe byo gucika intege, ariko Imana yacu ijya iduhembura. Bwana sifiwe sana. Ndagira ngo rero byumve ngo uwo ari we wese, niba Eliya byaramubayeho, niba Samusoni byaramubayeho, nshobora no kuza no mu isezerano rishya, niba Petero byaramubayeho, nshobora no gukomeza, niba Yesu yarageze ahantu avuga hariya muri Gesemane ngo niba bishoboka iki gikombe kindenge, niba bijya bibaho nawe byakubaho nundi byamubaho. Ikibazo kiri ngo ibanga muri ibyo bihe ryaba riri, bimenye ngo it's natural to grow weary, ni ibisanzwe ko wancogora, ni ibisanzwe ko wananirwa, ni ibisanzwe ko nuko umuntu akura abasha gusaza, imbaraga zikagenda zimushirana. Ariko mu isi y'umwuka ijambo ry'Imana yatubwira ngo hajya abaho ibihe byo guhemburwa. Ariko impamvu dukeneye ibihe byo guhemburwa nuko number one, point ya mbere navugaga nuko ni ibisanzwe ko umuntu yacogora. Point ya kabiri rero nuko uko ijambo ry'Imana ryatubwiraga ngo ariko ngo abategeze Uwiteka ngo bazasubizwamo imbaraga nshya nk'izikizu. Impamvu nta yindi nuko ingingo ya kabiri ngiye kubabwira, duhamagarirwa gutumbagira no mu bihe by'umuyaga w'ishuheri. Umuyaga w'ishuheri ujya uzira ubuzima bw'abantu, nyamara muri wo duhamagarirwa kurushaho gutumbagira muri wo. Na iyo bavuze ikizu, ikizu ni igisiga. Iyo haje imuyaga w'ishuheri, iyo haje imiyaga ya serwakira, ya yindi tumu bundi wisiga bwose bumanuka bukihisha, uyu muyaga ikizu cyo kirambura amababa yacyo. Noneho ayo wa muyaga aho kugira ngo kigire nabi, ahubwo ugatuma kirushaho gutumbagira, umuyaga ukakizamura. Umuyaga aho kukica, umuyaga aho kukimanura, umuyaga aho kugifyinagiza, wa muyaga w'ishuheri utuma ikizu cyo kirushaho kuzamuka iyo cyarambuye amababa yacyo. Rero bivuze ngo natwe nk'abakristo mu bihe by'imiyaga itandukanye y'ubuzima, mu bihe bya za ruhuhuma, muri ibyo bihe mu by'ukuri biba ari ibihe iyo turi abantu tuzi gutegereza Imana tukarambura amababa, kiba ari igihe Imana igiye kukwinjiza mu kindi gihe, igiye kukwinjiza mu bihe bidasanzwe ku buzima bwawe. Niyo mpamvu ari byiza kumva ko Imana yacu ari byo ijya isezerana. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abigishwa be, arababwira ngo muri iyi si muzahura n'amakuba menshi, muri iyi si muzahura n'amakuba menshi ngo ariko nimuhumure ngo nanesheje isi. Ayo makuba twabwiwe mbere na Kristo Yesu ni ya miyaga igiza mu buzima bw'abakristo. Ntago wambwira ngo kuko usenga cyane ngo imiyaga ntizaza, ntago wambwira ngo kuko wizera cyane imiyaga ntizaza. Ibyo nibyo Uwiteka yadusezeranyije, tuzahura
n'amakuba tuzahura n'imiraba biraba ngo makuba n'ibyago by'umukiranutsi bijya biba byinshi ngo ari kuwiteka mukiza muri bingahe muri byose muri bingahe muri byose iyo bije rero ku muntu wizi banga ryo gutegereza imana iba ari igihe cyo kuzamuka uwo muyaguka kuzamura ku rundi rwego ucamo utari ku rwego warusanzweho niho tuhamagarirwa kugurukira duhamagarirwa kugendera hejuru hejuru muri iyo miraba tuyizamukiramo imiyaga iraduhuha imiyaga iradusunika ntabwo itwica idusiga twabaye abandi bantu idusiga twagize izindi mbaraga idusiga twazamutse ku rundi rwego kuko igisiga iyo miyaga yije kirambura amababa neza none uwo muyaga ukagisunika ahubwo ukijyana ku rundi rwego rwo hejuru natwe mu buzima bwacu nk'abakristo imiraba izaza ariko ngufite inkuru nziza muri iyo miraba ntabwo uzayipfiramo ahubwo izakuzamura ugege ku rundi rwego niyo mpamvu tukeneye kwiga ibanga ryitwa ngo ibanga ryo gusubizwamo imbaraga nshya kugira ngo mu miraba duhamagarirwa kugurukiramo tuzabashe kuba dufite imbaraga zidutambutsa ndetse zikatujyana ku rundi rwego. Ingingo ya gatatu nshaka kugusangiza impamvu tuba dukeneye kugira imbaraga nshya kongererwa imbaraga cyangwa se guhemburwa impamvu mu buzima tubikenera impamvu ya gatatu ni uko duhamagarirwa kugurukira hejuru cyane. Iyo tugiye tukareba muri Bibiliya uraza gusanga yuko iyo dusomye mu gutegeka kwa kabiri ibice 32 umurongo wa 11 kugera kwa 13 haravuga ngo nkuko ikizu gikangura ibyana byacyo mwumvise ko nanone batugaruka batubwira ikizu ntabwo batubwira inkoko ntabwo batubwira imbata baratubwiye ngo nkuko ikizu gikangura ibyana byacyo kigahungiriza amababa hejuru yabyo kigatanga amababa kikabijyana kikabiheka mu mababa yacyo ni kuwiteka yari umuyobora wabwo wenyine nta mana y'inyamahanga yari kumwe nabo yarabuzamuye ibutambagiza mu mpinga z'imisozi yo mwisi yarabuzamuye ibutambagiza mu mpinga z'imisozi yo mwisi ndagira ngo wumve icyo Imana ivuga ahangaha. Bibiliya ibanje kutwereka igisiga nanone iravuga ngo nk'uko ubwoko bw'Imana Imana yabutwaraga nk'uko igisiga gitwara abana bacyo kikabazamukana hejuru hejuru igisiga ntabwo uzakibona kigurukira muri ibiti bya avoka ntuzakibona muri izi nturusi zituzengurukiye igisiga kiba hejuru misozi yo hejuru hejuru niyo kigurukira kiba kiri muri altitude zo hejuru niyo gihamagarirwa ahangaha ijambo ry'Imana yatubwiye ngo uko ikizu nacyo kijya kijyana abana bacyo hejuru kibigisha kuguruka ngo ni kuwiteka ngo yatumbagije ubwoko bwayo ngo mu mpinga yatumbagije gutegeka kwa kabiri 32 umurongo wa 13 uravuze ngo yarabuzamuye ibutambagiza mu mpinga z'imisozi yo mwisi yarabuzamuye ibutambagiza mu mpinga z'imisozi yo mwisi witeka ubwoko bwe abuhamagarira kugendera mu mpinga z'imisozi yo mwisi apana kugendera mu kibaya apana kugendera hasi uhamagaro nuwo kugendera mu mpinga ndaza kukwereka icyo bishatse kuvuga kubuhamagarira kugendera mu mpinga z'imisozi yo mwisi bishatse kutubwira iki iyo usomye Abakolosayi ibice 3 umurongo wa mbere nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru apane ibiri hasi mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana kandi ubwo Kristo ari ubugingo bwacu azerekanwa namwe muzahera ko mwerekanwe nawe muri mu bwiza natubwiye ngo nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi nshuti z'Imana iyo wakijijwe uri umuvandimwe w'ikizu ubuhamagarirwa gutura hejuru gutura mu biri mu ijuru gutura mu bibayeho mu ijuru gutekereza ku byo mu ijuru ikizu ntabwo gitekereza ibyaha ngaha mu bishanga byacu ntabwo gitekereza ibyaha gitekereza ibyo ku misozi hejuru imitekereze yayo ni hejuru ibikorwa byayo bibera iyo hejuru mu misozi yo ngiyo kiritaruye gituye kwacyo. Ni byiza rero kumva yuko ibyo duhamagarirwa ni ibyo ngibyo duhamagarirwa gutumbagira duhamagarirwa kuba ubuzima bwo hejuru icyo Bibiliya itubwira atubwiye ngo mu bwo mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru
ibiri hejuru ni ibirenze iby'isi, ibiri hejuru ni iby'Imana, ibiri hejuru ni ibiri ku Mana. Nibavuze ngo nimuhoze umutima ku biri mu isi, muhoze umutima ku biri hejuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mutumbagire, mutekereze aho ngaho. Si ibyo gusa, iyo tugiye mu Bakorinto ba mbere ibice bibiri ukajya ku murongo waho wa gatandatu, harava ngo icyakora ubwenge tubuvuga mu batunganyijwe rwose, ariko ubwo bwenge si ubw'iki gihe cyangwa ubw'abatware b'iki gihe bashiraho, ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana, ari bwo bwenge bwahishwe. Imana yaringanirije ibihe byose bitarabaho ngo buduheshe icyubahiro. Bibiliya tubwira no mu murongo wa 8, mu batware b'iki gihe nta wabumenye, kuko iyo babumenya nibaba barabambye umwami w'icyubahiro. Inshuti z'Imana, Bibiliya tubwiye ngo Imana iduha ubwenge tuvuga ngo ubwo bwenge ntabwo ari ubw'iki gihe. Oya, ntabwo ari ubw'iki gihe, ngo nta nubwo ari ubw'abatware b'iki gihe cya none. Oya, ngo ahubwo ni ubwenge bw'ubwiru bwayo, bivuze ngo burenze, bukorera kuri dimension irenze ubw'iyi si. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira mu Baroma ngo nimwishushanye n'ab'iki gihe, ngo ahubwo muhindurwe rwose mugize imitima mishya. Ngo nimwishushanye n'ab'iki gihe, ntabwo standard zacu ari ab'iki gihe, ntabwo standard zacu ari ubwenge bw'iki gihe. Turahamagarwa to fly higher, kugenda ku rwego rwo hejuru rw'ubumana, kugenda mu guhishurwa ko hejuru kw'Imana, kugenda ku mirebere yo hejuru y'Imana. Nirwo rwego duhamagarirwaho. Uwiteka dutabare, ntitube imbata zigendera ku isi, ntitube nk'inkoko zigendera ku isi, tumere nk'ikizu kigendera iyo hejuru mu bushorishori, kigendera mu misozi mu hejuru. Niko Bibiliya tubwiye, yatambagizaga ubwoko bwe ngo hejuru mu mpinga z'imisozi yo hejuru hisi. Uvuga ngo yababaga bari hejuru, yabatwariraga mu buzima buri high, mu buzima buri hejuru bwisumbuye ku bindi. Aho niho duhamagarirwa rero, kuko tuzi ko level Imana dushakaho iri hejuru, ntabwo twakwihanganira guhora dukambakamba tugendera hano hasi kubwa intege nke. Dukeneye gutegereza Imana ngo itwuzuze imbaraga zituma tubasha gutumbagira, ikadutambagiza. Ikadutambagiza hehe? Ikadutambagiza mu mpinga z'imisozi yo muri isi, ikadutambagiza muri heights, ikadutambagiza mu birere yifuza ko tugenderamo. Uwiteka adufashe, nitugere dukururukira hasi, ahubwo tubashe kugurukisha amababa nk'ay'igisiga, dushobojwe n'intege nshya n'imbaraga nshya iduhaye. Nibakururukaga amasengesho, nibakururukaga mu by'Imana, nibakururukaga mu gukiranuka, nibakururukiraga hasi, wivuruguta hasi. Reka Imana yitegereze, ikongerera imbaraga, iguhembure, iguhe imbaraga nshya z'umwuka wera zituma uzamuka ugatumbagirira muri heights Imana yifuza ko uza kugenderamo. Ingingo ya kane ituma dukeneye guhemburwa tugakena imbaraga z'umwuka cyangwa imbaraga nshya ku buzima bwacu, ni ingingo ya kane ni iyingiyi. Nuko tutabasha kuguruka ngo tugeze kuri urwo rwego duhamagarirwaho, tugurukisha amababa ashaje. Icyo kizu iyo cyageraga kuri uwo musozi, cyageragayo amababa yarashaje akagenda akoko kavaho kiyatakaza mu gihe kiriyo hejuru, kugira ngo gihe umwanya w'amababa yandi kugenda amera akamatoya makiri mashasha, azagishobora guhuha umuyaga neza kikabasha kongera kikaguruka. Niyo mpamvu muri Zaburi hahandi twasomaga 103 uwo impasubiye, Bibiliya iratubwira ngo agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizu. Agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizu. Ntabwo ushobora kugendana imbaraga zishaje zananiwe mu ntege nkeya ngo utumbagire ugere kuri heights Imana dushakaho. Haba ari muhamagaro wawe, haba ari mu mpano zawe, haba ari umukorera mu mbaraga z'umwuka wera, haba ari ukuvuga ubutumwa, haba ari imibanire yawe, urwego Imana ishaka ko utumbagiriramo ntago wabasha kurugenderamo ugendera ku mababa ashaje. Amababa yawe yarashaje, ubu ukeneye gukora icyo bita kwiyuburura. Aha amababa ashaje atakara, ukagira amababa mashya amera agiye kukubashisha kugendera kuri urwo rwego. Reka nkwereke amababa hano barimo kutubwira mu buzima bwacu, tuyabona mba Efeso ibice 4 umurongo wa 24, twumve icyo tubwira. Reka wenda mpere ku murongo wa 20, aravuga ngo ariko mwebweho ni mwize Kristo mutyo, niba mwaramwumvise mukigishirizwa muri we ibihura n'ukuri
kuri muri Yesu bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera. Mukwiye gukora iki? Kwiyambura umuntu wanyu wa kera, uheneberezwa no kwifuza gushukana, mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu, mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Iyo tuvuze umwanya wo gutegereza Imana, aho dusubirizwamo imbaraga ushushanywa na cya gihe cya kizu kizamuka iyo musozi kikiherera kitakirya kubera ko umwa wagondamye inzara zacyo tatabasha gufata ibyo kurya, kikiherera kikibabaza kigakubita inzara zacyo zigacika umunwa wacu ugacika kugira ngo haze ibisha, amababa yarashaje kikagenda kiyikuraho kiyikuraho kiyashondashonda akavaho kikategereza kikongera kikamera amababa mashya, kikongera kikagira inzara nshya, kikongera kikagira umunwa mushya, kikazongera kuguruka gifite imbaraga nshya. Natwe Imana iba yifuza ko tugira ibihe byo kuyitegereza mu masengesho, mu kwiyiriza, mu kwibabaza, mu gutegereza Imana, mu kuyiramya mu ijambo ryayo, tukiherera tukava muri za rutini twari dusanzwemo, tugafunga office zacu, tugafungaho za business zacu. Ubu ndibaza ko ibi bihe duciye mu bya COVID-19 bya lockdown bitwigishije ko umuntu ashobora gufunga ibiro bye kandi ubuzima ntibuhagarare ntapfe. Hari kenshi twibaza ngo niduhagarika ibintu turapfa, ariko murabibonye akazi karahagaze, amashuri yarahagaze, ingendo zirahagarara, imodoka ziraparika, nitwapfa. Bivuze ko ushobora no kubikora atari COVID biguteye, atari icyorezo, atari n'indwara, ukabifata muri gahunda ukavuga ngo ngiye kwiherera, ngiye ku musozi nka cyakizu, ndashaka ko hari amababa ntakaza hariya, ndashaka ko hari umuntu wagondamye umvaho, ndashaka ko hari inzara zicika natangira kumera ibisha nkagira imbaraga nshya. Ijambo ry'Imana tubwira ngo iyo tubikoze uko Imana ibishaka ngo muri ibyo bihe ibiza kuba muri twe tugira ibyo twiyambura, ngo twiyambure umuntu wacu wa kera, twiyambure ingeso zacu za kera ziheneberezwa no kwifuza kubw'ubuzima, twiyambure ibitari byiza. Niko bitubwira, hari ibyo tubwira kwiyambura ibishaje ngo tukambara ibishya, na cyakizu kiyambura ibishaje kikongera kikagira ibishya bigiye kugitumbagiza. Natwe Imana duhe ibyo bihe, ibihe byo kwiherera, ibihe byo kujya amasengesho kugira ngo tubashe gutumbagira mu kirere Imana twifuzamo. Ntabwo ushobora gutumbagira Imana iguhamagarira ugifite amababa ashaje, amababa atakuremerera, amababa atakwemera kugera iyo ujya. Niyo mpamvu muri Bibiliya ijambo ry'Imana tubwira ngo twiyamburire ibituremerera byose n'icyaha kitubasha kutwizingiraho vuba. Hahani Baheburayo 12 umurongo wa mbere ngo nuko ubwo tugoswe n'icucu cy'abahamya bangana batyo ngo twiyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba ngo dusiganirwe kugira aho duhamagarirwa. Hari aho udashobora kugurukira, hari aho udashobora kwinjira mu hamagaro, hari imbaraga udashobora kugenderamo, hari ubwiza utabasha kuexperiencinga, hari imbaraga udashobora kubona, hari uguhishurirwa utabasha kubona ukigendera hasi nk'inkoko. Imana irashaka ngo ugire aho utegereza Imana amababa yakubuza yakuguruka agukurweho, uhabwe amababa mashya ubashe gutumbagirira mu birere Imana kwifurizamo, mu misozi, mu mpinga z'imisozi aho Imana iguhamagarira, mu mpinga y'umusozi w'umuhamagaro wawe, mu mpinga y'umusozi w'impano yawe, mu mpinga y'umusozi yo kuvuga ubutumwa, mu mpinga y'umusozi y'imikorere Imana yifuza ko ukoreramo. Wigendera mu gishanga, zamuka ku mpinga z'umusozi w'umuhamagaro wawe. Imbaraga zatuzamurayo ni ukwiyambura amababa ashaje, ni ukwiyambura amababa ashaje, kuko ntiyabasha kugenda iriya kugira ngo ubashe gusubizwa imbaraga nshya cyangwa ubusore bushya nk'ubw'ikizu, ubashe kugurukira mu rwego Imana iguhamagariraho. Ndimo ndakubona Imana iguhamagarira mu bihe bitari ibyo urimo, ndakubona Imana yifuza kugendera mu mpano mu rwego rutari urwo urimo ubu ngubu, ndakubona Imana ikwifuza gukorera mu mbaraga zitari izo urimo ubu ngubu, ariko niwagurukira muri ruya rwego ugikururana n'amababa ya kera, ingeso mbi, ibyaha, ibintu bikwizingiraho, amenshi, amazimwe, amateshwa, kurarikira irari, gusamba na byose ukivangitiranye, hari amababa Imana ishaka ko utakaza ukamera amababa mashya ugiye kugenderaho. Nongere nkwibutse uyu murongo w'Abaefeso ikintu watubwiye ku murongo waho wa 22, haravuga ngo bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera, uheneberezwa no kwifuza gushukana, mugahinduka bashya mu myuka y'ubwenge bwanyu,
mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Imana irifuza kwambara amababa mashya akugurukisha, ko ugendera mu bwiza bundi, ko ugendera mu ngeso zindi, ko ugendera mu buzima bwo gukiranuka, mu kwezwa, mu gutungana nk'uko ibyifuza, ukagendera no mu muhamagaro, no mu mbaraga, no mu mavuta, mu bushori shori, niba ariko navuga, mu mpinga, niyo jambo ryiza ry'imisozi y'ahantu ho hejuru aho Imana iguhamagarira. Zamuka mu mpinga aho Imana igushaka, zamuka mu mpinga aho Imana igushaka, ariko ibanga si irindi, ni ugutegereza Uwiteka akaguha izo mbaraga nshya, akaguha ayo mababasha, ugasubizwa mu busore nk'ubw'ikizo. Ingingo ya nyuma ivuga impamvu dukeneye gusubizwamo imbaraga nshya, impamvu dukeneye guhemburwa, ni uko duhamagarirwa kuzamura abandi ku rundi rwego. Iyo dusomye mu gutegeka kwa kabiri, aho twasomaga hahandi mu gutegeka kwa kabiri bice 32 umurongo wa 11, wumva uko havuga. Haravuga ngo nk'uko ikizu gikangura ibyana byacyo kigahungiriza amababa hejuru yabyo, kigatanda amababa kikabijyana kikabiheka ku mababa yacyo, niko Uwiteka yari umuyobora wabwo wenyine, nta mana y'inyamahanga yari kumwe nabo. Anga bibiliya tubwira ku kizu. Iratubwira ku kizu, ikitubwira ikintu. Iratubwira ko ikizu kigira systeme, kiragenda iyo kimaze kugira abana bacyo, gishaka kubatoza kuguruka. Iyo kijya kubatoza kuguruka, kibashira ku mababa yacyo, kikabavana mu cyari. Mu cyari kikabagurukana hejuru. Cyajya hejuru kigataje amababa yacu kikayakuraho abana bacu mu muyaga mwinshi, bagatangira kurwana no kwiramira, bakarira bakumva ko umubyeyi wabo bataye bapfuye, bararangira birabarangiranye birabacikanye barapfuye, bakarwana no gushaka kwiramira, muwo kushaka kwiramira bakaba arimo kuguruka. Ariko mu gihe batarabyiga, umubyeyi wabo iki kizu kikamanuka munsi yabo, kikonya kigatanda amababa yacu, noneho kikayarambura cyayarambura bakaza bakagwa kuri ya mababa nko kuri parachute, byagwa kuri ya mababa kikonjya kikabazamura, bakuva barishimye ko bakize, kikonjya kikabarekura, bakonjya bakarwana turashize, cyabona bagiye kunarwa kikamanuka hasi, kikonjya kikabaramira. Mu kugera kibakora uko nguko, abo bana bacu nabo bakaziga kuguruka. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo uko ikizu kigenza ku bana bacu, ngo niko n'Imana yagiye itugenza. Akesh, by the way, Imana irabidukora ukagira ngo urapfuye, igushira ku mababa ikakuzamura ahantu ikakurekura, ukanyeganyeza imiyaga ikagukubita, imiraba ikagukubita, ndafuye ndashize, ikongeye ikamanuka hasi ikarambura amababa yayo ikakuramira. Nari mfuye we, ariko ukaririmba indirimbo zahoze hana n'igitangaza Imana igira neza, ikongeye ikakuzamura. Ariko muri ibyo ntabwo ibigamije kukwica, niyo mpamvu ivuga muri Yesaya 29 ngo erega imigambi nibwira kugira ni myiza si mibi, siyo kukurimbura, ndashaka ngo nkureme umutima w'ibyo uzabona hanyuma, ndashaka kuzakwigisha nawe kugurukisha amababa yawe, ndashaka kuzavamo intwari ikomeye. Uko Dawidi yavuze ngo Uwiteka wigisha amaboko yanjye kurasana, uko nguko yigisha ubwoko bwe kurasana, niko ikizu kigisha abana bacu, niko Uwiteka nawe akwigisha. Ariko si ibyo gusa, natwe niko Imana yifuza ko hari abandi tuzazamura hejuru mu mpinga z'imisozi, hari abandi bakeneye ko ubatoza imihamagaro, ubatoza mu mirimo yabo, ubatoza mu mpano zabo, ubatoza mu byo bahamagarwa gukora. Abo ngabo bazatozwa nuko nawe wazamutse iyo ngiyo hejuru mu mpinga z'imisozi, bazafashwa nuko nawe wemera kuzamukayo. Bavu rero tugomba gushaka Imana kugira ngo itwongerere imbaraga, iduhembure, iduhe imbaraga nshya, nuko tutibereho twebwe twenyine, hari abandi bategereje kuzabona destiny zabo zisohora, kuzabona imihamagaro yabo isohora, kuzabona impano zabo zisohora, kubera ko twabafashije. Ubyumve ko iyo wirekuye ukavuga ngo ntacyo maze, umenye ngo hari abandi ubuza abo bari bagutegereje, bari bategereje kubona uzamuka bakazamukana nawe. Niyo mpamvu umugabo witwa Petero ubwo yari amaze gucika intege akava ngo risubiriye kuroba, abandi bigishwa bose barambwiye ngo natwe turagukurikira, abo bari bagushijwe nuko Petero yaguye. Ndagira ngo ubwire, hari abantu uko uzamuka mu mpano, hari abandi Imana ishaka ko uzazamura, uzatoza, uzazamura muri iyo misozi, mu mpinga z'imisozi, nabo bakajya mu mpinga z'imisozi yabo
yabo y'imihamagaro mu misozi y'imihamagaro yabo nabo ngo baragutegeze nudasaba imana ngo ikuzamure hari abantu ugiye gutuma bapfuba nabo bari kuzamuka bakagira ku rundi rwego uko ikizu cyazamuraga abana bacyo kikabajyana hejuru kigaho kikabigisha kuguruka hari nawe abo imana ishaka kuzigisha niyo mpamvu Yosuwa ibice 14 umurongo w'icyenda hari ikintu ijambo rya imana rihatubwira aho ngaho ritwereka Yosuwa igihe imana yajyaga kwinjiza abantu muri gakondo hari ibyo imana yari yarasezeranyije ubwoko bwayo abantu batandukanye Yosuwa ibice 14 umurongo w'icyenda wumve kuno havuga ngo maze uwo munsi Mose ararahira ati nukuri igihugu wakandagiyemo kizaba gakondo yawe n'iy'abana bawe iteka ryose kuko womatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose dore imana isezeranya Yosuwa na Kalebu ubwo bagiye gutata kiriya gihugu bakagaruka bagatanga raporo nziza ibwira Kalebu ngo nukuri igihugu wagiye ukakandagiramo winjiye mukagitata ndakiguhaye ariko siwe gusa ngo n'abana bawe kizaba gakondo yabo iteka ryose ahangaho birebe Yosuwa na Kalebu kwizera kwabo kuzamuka ko kwizera kwabo gushikama ko kwizera kwabo kwamatana n'Imana kwabo sibo bonyine bigize ingaruka nziza sibo bonyine bigize inyungu ahubwo gakondo Imana ibahaye ngo nabana babo bagiye kwizungura iyo winjiye muri gakondo yawe mu mwuka iyo winjiye muri gakondo yawe mu muhamagaro iyo winjiye muri gakondo yawe mu mpano z'Imana iyo winjiye muri gakondo yawe mu mbaraga z'Imana ntabwo ariwe wenyine ubyungukiramo abagukomokaho haba mu mwuka abagukomokaho haba no mu mubiri abagukomokaho haba mu kukwigiraho nabo hari gakondo izabi yabiteka ryose kuko hari uwo matanye n'Imana iyo rero dusabye Imana ngo itwungure imbaraga ngo itwongere imbaraga itume dutumbagira mu kirere nk'ikizu ntabwo ari twe nyine tubyungukiramo hari nabandi babyungukiramo impamvu dukeneye kongerwa imbaraga nshya impamvu dukeneye guhemburwa nuko ari benshi bategereje kubona kurabagirana kwawe nabo bakinja muri gakondo zabo hari benshi bategereje kubona umuhamagaro wawe urabagirana umucyo wawe urabagirana utumbagira mu hehe mu mpinga z'umusozi w'umuhamagaro wawe utumbagira mu mpinga z'umusozi wawe uhamagarirwa nabo bakabasha gukururwa nabyo bagana muri wa muhamagaro w'ubuzima gabo niwemere gucogora niwemere gucika intege niwemere kurambarara niwemere kujya hasi tegereza Uwiteka fata umwanya niba wumvaga waruriye muri ibyo bihe bimeze nk'ibyo Eliya yararimo fata umwanya niba wumva ari muri bya bihe Samson yararimo fata umwanya utegereza Uwiteka mutegeze masengesho dufite amahirwe ku rusengero buri mu gitondo saa 11 kugeza saa 12 iyo saha niyo kuba imbere y'Imana muri burakeye muri twibature dutegereza Imana iryo nibanga hari ibihe byo kuse nga wiriza ubusa hari ibihe byo kuba muri bibilia hari ibihe byo kuba mu mwanyura y'Imana hari ibihe byo kwiherera nawe zamuka umusozi nka cyakizu amababa ya kera aveho inzara za kera zicike Imana iguhe ibishasha wambara umuntu musha wongera utumbagire mu mbaraga nsha winje mu muhamagaro wawe winje mu mavuta ugomba kugenderamo winje mu mpano zawe winje mu kirere Imana yifuzaho ugendere hehe ugendere mu mpinga z'umusozi uhamagarwamo kugendera Uwiteka kubashishe nanjye mbashishe twese tugende muri zo mbaraga nshya ngo bategeze Uwiteka ngo bazongererwe imbaraga nshya bazahabwe imbaraga nshya mureke dutegereze Uwiteka tugende ku rundi rwego Uwiteka atugirire neza amen